aya mafoto na yaryari na yaryarira niko nabasubije bati tubwire mwari mwishimye cyane bidasanzwe hari ibiryo n'inzoga zino foto ni zaryari ubundi se hano ni mu kiye gihugu hano ubukwe bwabereye ni hehe ko hari nandi ubukwe bwari bwabereye inaha atandukanye nano mafoto naramarebye ndaseka nuko ndibaza nk'ibisanzwe nti ubu ndamenya mpera hehe ino nkuru kugizwe n'ibintu byinshi koko ndamenya mpera hehe barambiye bati hera ushaka hose ariko kandi tubwire kugeza ugeze no kuri aya mafoto ndarababwiye nti nta kibazo reka ntekereze neza aho guhera maze ndatangira ndababwira ndagusuhuje kandi ngo ayikaze mu nkuru yacu y'urukundo ya none aho nk'ibisanzwe ino nkuru mu kuyisoza turi buze kuza kukubwira ndetse no kugaruka ku masomo akomeye twifuza yuko waza gusigarana nk'ibisanzwe ukabugiye kubanda nanjye abayo Yvette Sandrine. Turi kumwe n'umuhuza Business and Training Center yo UBTC aho noneho hano wasanga barista igezweho kandi yuzuye ubwanga no kuvuga harimo kwiga gukora kofi ibyayi bitandukanye na ji z'ubwoko hanyuma ukanongererwaho gukora ibiva ku ifarini byose muri UBTC kandi twanatangiye amahugurwa y'isomo rimwe rimwe kwaryo aho wakwishyura umunsi umwe maze ukigishwa gukora kimwe mu biva mu ifarini nk'umugati chapati isambusa gato n'ibindi nk'ibyo ibi byose bikabiniyongeraho kandi indi myuga itandukanye irimo nko gusiga amarangi guteka itangazamakuru gukoresha imbuga nkoranyambaga aho ibi byose bitunafashwa kubibonera akazi UBTC ushobora kubasanga inyamirambo aho bakorera cyangwa se ku bindi bisobanuro ukabahamagara kuri izo telefone byatangiye munyiraho nk'ibisanzwe ngiye ku ishuri ariko kandi naje kubona yuko kenshi akunze kuba ari aho ngaho nkunze kumusanga buri munsi yo namunyiragaho nibaza gukuntu igihe cyose amasaha amwe aya ngaya nyine ya mu gitondo cya kare bihurirana nuko nawe yabaga agiye kumena imyanda nyine yabaga atwaye mu gikarito bimaze kumbaho nk'ukwezi none nahisemo kujya musuhuza nawe akansubiza ariko akikomereza akazi nanjye ngakomeza inzira yanjye nkajya ku ishuri igihe byari bimaze twari tumaze kuba nk'abaziranye natangiye kujya none namusuhuza gusa ahubwo mpitamo kujya mubaza amakuru naramubwiraga nti waramutse neza umeze ute nawe akambwira ati meze neza rwose narakomezaga inzira yanjye nawe agakomeza akajya kumena imyanda buri mu gitondo aya masaha nuko byahoraga biri abo nganiriza bose iyo ngeze hano barambaza bati wacaga kuri uwo muntu ugiye he ndababwira nti kandi koko sinze kwibagirwa kubabwiraho nabaga ngiye kuko bwa mbere duhura agiye kumena imyanda byari giye nabaga ngiye ku ishuri ariko kandi natangiye kujya mucaho noneho ngiye kureba umukunzi wanjye uyu ni umugabo w'umukire bikomeye w'ababyeyi banjye bari barampitiyemo ngo tuzabane ni ibintu byivanze ariko ndaza kugerageza kubivangura kugira ngo ubashe kubyumva iwacu batubyaye turi abana babiri umuhungu ndetse n'umukobwa nige mukobwa iwacu gusa babyaye ndetse n'umuhungu musaza wanjye mukuru Justin niwe musore wenyine iwacu bari barabyaye kino gihe rero umusaza wanjye twendaga kungana kuko yandushaga imyaka ibiri gusa yaje kurwara maze araremba biba ngombwa yuko ajya kwa muganga ndetse atangira no gusa nk'uwiberayo gusa icyambabaje cyane ni uko umunsi yarwaraga ubwo nyine yari ari ku ishuri nagiye kumva numva amakuru ku babyeyi banjye bambwira yuko umusaza wanjye arembye cyane kandi ko ari kwa muganga ko yavuye ku ishuri ababyeyi banjye bambwiye yuko ngo muganga yababwiye yuko bizasaba amafaranga menshi kugira ngo umusaza wanjye abashe gukira ndetse kuko nari maze kurangiza yisumbuye ngiye gutangira kaminuza iwacu barambujije kugira ngo babashe kubona amafaranga yo kumuvuza ntabwo nigeze mburana na gato kuko umusaza wanjye naramukundaga cyane kandi nifuzaga yuko rwose yakira ibintu rero byaje gufata indi ntera ubwo mama wanjye ndetse na papa bazaga noneho bakanganiriza bakambwira yuko hari umuntu wabasabye yuko tuzaba namaze akabona kwemera kujya kuvuza musaza wanjye ndibuka uno munsi babimbwira byari nijoro papa tashye arampamagara ati Gaela naramwitabye nti karamepa we na mama baragiye baricara mbona mu maso yabo bafite impungenge n'agahinda bigaragara umutima wamvuyemo ngira ngo bagiye kumbwira ko musaza wanjye yitabye Imana mpita mbabwira nti ma papa rwose mumbabarire ntimumbwire papa yaranyegereye arangije arambwira ati mwana wa ko wikanze na mahoro naramubwiye ntahubwo mwebwe ko mumpamagaye mukambyutsa ari nojoro na mahoro papa yarambwiye ati uramutse wumvise Justin ko yapfuye wabyitwara mute nahise nikanga cyane ntangira gutitira ni nimumbwira ibyo bintu mbabarira ndakwinginze
Papa yahise ambwira ati musaza wawe ni muzima mwana wanjye ariko reka ngusabe rwose mfashe unyumve rwose ndabizi yuko aramutse apfuye wababara ibyo bivuze yuko rero uramutse ufite uburyo wamukizamo ndabizi wabikora mwana wa sibyo gaye nahise nikiriza ndi no kwiruhutsa mbambwiye papa nti icyo mbwira cyose rwose ndagikora nimushake mu nsabire n'akazi akariko kose n'ukuri rwose icyo mumbwira cyose ndacyumva Mama yahise amwenyura arangije aranyegera amfata ikiganza birandenga maze nyicaza mu ntebe muri salon mama yarambwiye ati mwana wa hari umusore mukundana narebye mu maso mama ngiye kuvuga oya mu mutima n'ababeshye hahise hazamo wa musore wa undukunze kuba afite imyanda agiye kuyimena ariko wibuke nta bintu birenze nge nawe twavuganaga waramutse ute akambwira ati naramutse amahoro nkamucaho nkigendera nari maze iminsi myinshi cyane mutekereza kuko urumva nari narangije kwiga ntabwo nari nkimubona ariko sinzi impamvu ubwo mama yambazaga niba mfite umukunzi ari we muntu wayisunza mu bitekerezo agukanye kose namaze ntarasubiza mama yabaye nk'uwikanga ndetse natunguye cyane arambwira ati gaye ufite umukunzi nahise nikanga nti oya man nawe rwose ntawe ntabwo ndi kwibaza impamvu bimbajije narimo mwenyura nubwo nari mfite ubwoba kuko nari ndi kwibaza kuki umutima hahise hazamo no musore nakundaga kubona mu gitondo ngiye ku ishuri wagiye kumena imyanda mama nawe kandi ubwo byo yari yabibonye yibajije impamvu ntinze kumusubiza gusa mubwiye ko ntafite umukunzi yahise abyumva arabizi ntabwo nyapfa kubeshya mama yahise ambwira ati ndabona ko kunishimye nanjye biranshimishije kuko nta musore mukundana ibyo rero biraguha amahirwe y'umusore wa mbere mwiza cyane mugiye gukundana kandi uyu musore nyuma yo gukundana kwanyu ni n'umukire azahita tuvana muri ino nzu aduhindurira ubuzima tugira amafaranga menshi kandi tumere neza byose bigende neza mu byo mama yambwiye nategereje yuko ambwira no kuvuza musaza wanjye kandi wenda ari byo bya mbere byari kunkurura ndamubwira ni none se ma papa yahise avuga ati kandi mwana wa uno musore azanavuza musaza wawe rwose nawe azamwitaho kwa muganga bizahita bigenda neza cyane mu byukuri wacu ntabwo twari dukerenye kuko twabaga mu nzu yacu ntacyo twari tubuze urebye gusa nyuma y'uburwayi bwa musaza wanjye nibwo ibintu byari bitangiye kuba ibindi mamanga ntaramusubiza yahise ambwira ati oya byihorere winsubiza nonaha niyo twazabivuga nejo rwose nta kintu byabitwaye na kimwe nahise mbaza mama nti mbwira nta kibazo mbwira byibura izina ry'uno muntu uyu mwerwe mushaka kunkingira nuwahe kandi kuki niba yifuza gufasha musaza wanjye yewe yangize ikiguzi cy'ubwo bufasha papa yahise anyegera arangije arambwira ati mwana wanjye rwose urabona uri umukobwa mwiza cyane abasore benshi barakwifuza benshi cyane ubwo bwiza bwawe rero ntabwo ukwiriye kubupfusha ubusa na busa ukwiriye gushaka umuntu w'umuherwe nk'uriya kandi kuba yanemeye yuko azafasha musaza wawe umwana wacu w'imfura ibyo rwose ni ibintu twizeye yuko ugiye kugerageza kubyumva nahise ndeba papa ndamubwira nti nyine nimumbwire ndamuzi cyangwa nta nubwo muzi mama yarandebye aramwenyura ati mwana wa urabona iriya nzu wajya guca ugiye ku ishuri iriya nzu nziza cyane y'amabara y'umweru n'ubururu bwijimye nahise mbwira mama ntima nigadi mushaka kunkingira ibyo ngibyo mbivuga ndimo no kureba papa mama ahita avuga ati niwe rwose nahise nikanga mubwira mama nti ni gute nabana n'umuherwe umeze kuriya ma umugabo unduta imyaka nako kuriya ngana buriya ntana yirusha papa none se ma ubu koko niba mu by'ukuri yifuza kudufasha kuki atabikora ni ngombwa ngo mungurishe uzi ko ibi ngibi ari ukungurisha nahise ntangira no kurira papa ahita azaranyegera ati ijoro ryiza mwana wanjye ngiye kuryama ejo uzaduha igisubizo nahise nsubira mu cyumba ndicara mfata umwanya munini cyane ntekereza ku buzima bwanjye bwose ntekereza kuri musaza wanjye nkunda bikomeye uburyo arembye asigaye afashwa n'ibyuma guhumeka nongera kwibuka ko n'ubundi ntasanzwe mfite umukunzi bizwi numva amahirwe menshi nuko ndibuze kuza kubyemera gusa nahise nishyiramo ikintu kimwe gusa nahise mvuga nti niba uriya muherwe ashaka yuko tubana nta bandi bagore azanshakiraho ubwo niba nijye ahisemo nyine akaba agiye nko kungura nta bandi nzamusangira nawe ubwo ngubwo ni gutyo bimeze
iwacu bambwiye uko nzaba igisubizo reka ngende ndane mbibabwiye niba ari nabavugana na Gadi bayimubwire bamubwire yuko njyewe Gael nakeneye abandi bakobwa tuzamusangira ubwo nahise nsohoka mu cyumba cyanjye ngiye gukomanga ku cyumba cya mama ndetse na papa ngo mbabwire ibyo ngibyo nari maze gutekereza nagiye kumva numva papa ari kubwira mama ati reka nkubwire rero wa mugore we Gael naramuka yanze gushyingiranwa nawe nuko ari wowe urawubiteye ubundi umwana nitwe twamubyaye njye nari nakubwiye yuko nza kuza nkamubwira ntuzakora ubukwe na Gadi nkanamubwira gahunda zose uko twazipanze ibi bintu birihutirwa kandi bikwiriye kwitabwaho bikomeye biriya byanyu by'abagore byo kwicishwa mu nzira nka ziriya uhapi kuri njye rwose ntabwo bikora na gato mama yahise asubiza papa afite ijwi rifite igihunga n'ubwoba n'agahinda ati uribuka yuko umwana atari mukuru akwiriye gutegurwa mu mutima kuko uyu nguyu ni umwanzuro ukomeye kandi ni amakosa yacu ubundi umwana bakwiriye kwihitiramo ubwe abagomba kwishakira akanifatira umwanzuro kuwo bazabana mama yakomeje kumvuganira ariko papa we numva rwose biragoye cyane angana rindi hanze y'umuryango ubwo nyine nari ngiye gukomanga ngo mbwire papa na mama ibyuko ari ngiye gusa tuzabana numvise noneho byaba ari ugushyirishamo mama cyane kandi bikaba ari nko gukomeza ubuzima noneho mpitamo kubireka no gufata umwanzuro wo kuvuga yego nubwo rwose muri ngiye bitari bimfasheho binandimo na busa gusa napfuye kwibwira nti reka mbikorere musaza wanjye ndabizi nanjye Juste yakora buri kimwe cyose kugira ngo mbeho neza iri joro ryose naraye ntekereza ibyo noneho mu gitondo bari buze kuza kumbwira numvaga bari bumbwire yuko ahubwo ndi buhite njya kubana na Gadi kano kanya gusa nabyutse nishakamo ibyishimo muri njye nagira ngo papa abone ko igisubizo akeneye kuri njye rwose kimvuyemo numvaga ntashaka gushyirishamo mama wari wagerageje kuntegura mu bitekerezo kandi nanone nkumva musaza wanjye akwiriye kuvurwa ndetse na papa ku ruhande rumwe naramwumvaga mu gitondo mbyutse nasutse amazi ubwo papa yari yicaye muri salon nawe intekereza yuko atari yaryamye yari yicaye mu ntebe naramubwiye ni pa mwaramutse yarambwiye ati Gaye kubyutse wisetsa waramutse neza ni nuko naraye intekereza ku rukundo rwanyu n'uburyo munyifuriza ibyiza njyewe na musaza wanjye nukuri ndabizi yuko nanjye ari njyewe mwabikora mukabasha kumvuza nkabasha gukira nabitekerejeho rero nsanga ngomba kwemera kuzabana na Gadi nta kibazo papa yisaguruka ati mwana wanjye riga nari mbizi yuko utantenguha na busa ibingibi tubikoze ku nyungu zawe kandi rwose mwana wacu ubuzima bwawe buzagenda neza cyane ndabizi buzagenda neza yahise hamagara mama ati mama Gaye mama nawaza yihuta abona turimo turaseka mama itamubira ati mwana wa wabyemeye ndagukunda rwose urakoze kwemera kuzabana na Gadi akadufasha ureka tumumenyeshe yuko nimugoroba turi buze kuza kujya kumureba tumubwire ino nkuru nziza uyu munsi amasaha ageze nyine twahise dutangira kwitegura nuko mama amikanzu nziza y'umutuku ikanzu ntari nzi kwiba no mu rugo nari mbonye bwa mbere baza mama ntisema ino kanzu yavuye he ati ni Gadi watubwiye ngo tuyikuzanire atubwire rwose ko agukunda cyane kandi mwana wanjye buriyerega ahantu hari amafaranga ibintu byose birakunda urumva ushobora gutangira utamukunda ariko ukuntu azagenda kwitaho aguha amafaranga gutembereza musohoka musangira ukabona yuko uruta n'abariya bakobwa bose mwiganye nibwo uzabona ko bino bintu ari ibintu bifite agaciro kandi ko ari ibintu bikwiriye ubwo nyine iyo kanzu narayifashe njya kuyigera koko nsangira nankwira ubwo rero twagiye kwitegura hanyuma ku masaha y'igicamunsi nka saa munani Gadi yohereje imodoka yagombaga kuza kutuvana mu rugo maze ikatugeza mu gipangu cy'aho yari atuye ino modoka nyine yaraje nuko twinjiramo njyewe na mama ndetse na papa tuhageze hamwe yangaraniye yari iri hamwe nyine wa musore yakundaga kujya kumena imyanda hari hepfo ya kino gipangu cyo kwa Gadi ubwo twari duhagaze hanze nanone wa musore nongiye kumubona twahi igikarito kirimo imyanda nuko ndi mu modoka arandeba nanjye ndamureba namanuye ikirahure nayo nicaye inyuma nicaranye inyuma na mama mu modoka maze mpitamubaza nti ariko se wowe uhora utwaye imyanda mu gitondo cya kare n'aya masaha koko saa munani uyu musore yahise ahindukira asa nk'uwikanze arangije arambwira ati urasa neza cyane Gael mu mutima wanjye nahise nibaza ni gute azi izina ryanjye ni gute
anzi kandi tutaganira byinshi ni ikibazo nibajije papa na warandeba atari kosha uvuga n'iki n'abasore nk'abariya buri asimandira igendera nahise mwenyura numva ndishimye yuko azizina ryanjye kandi nje nta nazi izina rye nta na kimwe mu byukuri kirambuye nge nawe twari twavugana ako kanya bahise bafungura mu gipangu cyiza cyane kinini cyisanzuye maze nge n'ababyeyi banjye twinjira kwa gadi twari twambaye neza cyane rwose ndabizi nta gushidikanya na busa gadi yasaza kutwiyakirira nuko asuhuza ababyeyi banjye nge wangeze ho arampobera yarimo ngo bya bitabi binini cyane anafite ikirahure cya whisky mu kundi kuboko naramurebye numva narira kuko ntabwo niyumvisha gukuntu ngiye kubana n'umuntu ntazi mu byukuri ntabwo narinzi cyo gutekereza ariko narakomeje ndaseka ndanimwenyuza ariko ntibyari bindi mu nabusa habe gadi wavugaga ibintu byose ati akakana ni keza kabisa uko nakabonaga ndabona ari nakubiri rwose nagakobwa kakiri gato karahumura narimwenyuje mu mutima ntirwa gadi nyine mitanseka inyuma bigaragara nuko nishimiye kuba ndi hano ariko umutima wanjye nari ndi kuvuga nti mana yo mwijuru watumye nza hano hantu ndumva mpfuye neza birangiye mu mutima wanjye nari mfite ibintu byinshi cyane by'ibitutsi ariko ngomeza kwisetsa nti murakoze cyane uyu munsi nibwo natekereje ku kintu Imana yaduhaye gikomeye ari cyo kwirinda kureba ikiri mu mutima w'umuntu kuko ibitutsi nari munukira gadi mu mutima byari bitutsi byinshi bya bitutsi byinshi cyane naravugaga ntururuntu niba ari ufasha rwashakaga kuduha byari ngombwa yuko rungura byari ngombwa se yuko rwakira ababyeyi banjye rurimo rurangwa ruriya rutabi na biriya biyoga ndabizi neza yuko asanzwe abinkwa ariko se ni ngombwa ngo abinywere imbere y'ababyeyi banjye banagiye kumuha umwana wabo ariko nyamara nakomeje kwiyerekana nk'aho nishimye ariko mu mutima ndakubwiye hari harimo umuriro papa gadi na mama bahise binjira mu nzu nuko bansaba kuba ntembera mu busitani ndaseka ni rwose murakoze nta kibazo ubwo mba ndasohotse mfata telefone nyine ntangira gutembera mu busitani mu gukomeza gutembera rero hari indabyo nziza cyane hari uduti dufite umwuka mwiza cyane ntabwo nari imperutse kubona inzu nziza cyane zimeze zitya ubwo rero ko nari ndimo ntembera ahangaha nyine mu gipangu ahangaha kwa gadi uru rugi rwo kwa gadi nizanzugi zazindi ziba zifitemo imirongo hamwe ubasha kureba neza hanze nyirimo ndareba hanze nahise mbona umusore wambaye bijya kumera nka bya bindi wa musore utwara imyanda mpora mbona yari yambaye gusa uyu musore nari ngiye kumusifura gusa kuko yaranteye umugongo ntabwo nari ndimo ndamureba neza mu maso nari ngiye kumusifura nawe atarahindukira ngo murebe mu maso urumva nta nazi izina rye kuko nari namaze kumenya yuko azi izina ryanjye ngiye kubona mbona afunguye imodoka nziza cyane ahita azamura ibirahure byayo by'umukara ahita agenda nahise niseka nti nari nsaze nari mbitiranyije gusa uriya musore ajya gusa n'umwe utwara imyanda mu mutima nahise mvuga nti ariko ubu ngubu koko akantu kose kaje mu bitekerezo byanjye n'uriya musore wasanga rwose batanasa ahubwo ariko umuntu aba yamaze kwishyiramo ibintu nyirimo kwibaza kuri bino rero bahise bampamagara nuko ninjira mu nzu ngo njye kuvugana na gadi ababyeyi banjye baduha umwanya nabo batangira gutembera ino nzu yari imeze nka mize mbega yari ifite ibintu byinshi cyane umuntu yaza kuyirebamo gadi yaranyegereye ashaka kunguraho ndamubwira nti gadi urabizi yuko namaze kuba uwawe ibyo rwose nabyemeye ariko mbabarire ngiye tuzabitware gahoro gahoro kuko rwose urabizi yuko nkeneye kumanza kumenyana nawe gadi yahise ansukira inzoga nti murakoze ariko rwose ntabwo nywa inzoga yarambwiye ati gerageza nti oya rwose murakoze nabonye ndebye nabi nibuka yuko musaza wanjye Juste arwaye cyane mita mfata iyo nzoga mita nsoma ariko mu by'ukuri bwarugambire nsomye ku nzoga ntabwo nari nsanzwe nyinywa gadi yahise amwenyura ati ukundikirero mu buzima ndashaka ko nge nawe tumenyana yari yagerageje kuba umuntu mwiza rwose ndamwumva nanjye ahangangerageza gucisha bugufi kugira ngo mbashe kumenyana na gadi naramubwiye nti nkunda umuntu unyubaha nkunda umuntu udahura n'abandi bagore n'abakobwa mugenge nawe dukundana nkunda umuntu utanywa inzoga n'itabi birengeje urugero nkunda umusore wubaha umuntu nyine gadi yahise anca mu ijambo atumva muko anga ntabwo ari ishuri undondorera ibintu ukunda ibintu wanga mbwira ibyo ukeneye bifatika
urashaka kujya gutembera mu kiye gihugu urashaka iye telefone bantu ubwo bugoryo aho ngaho ngo bwo umugore umwe se urumva yaba naba narubatse ubuzima bwanje nkabugize aha ngaha kugira ngo nzaje kugushaka kuri umwe iki urumva gada kimara kumbwira gutya uribuka yuko nayo nagerageje kwimanganya bishoboka byose kugira ngo ntaza gukora ikintu kibi ababyeyi banje bakarakara ariko gada kimara kumbwira gutya ngo ndashaka iki ndashaka gutembera iki igihugu naramurebije noneho mubwiza kuri ndamubwira nti noneho ndubundi imana nizi byose ku burwayi bwa musaza wanje ni nayo uzuko bizagenda gakira kandi ugasuzuguro kawe ku munsi wa mbere uzabaze n'undi munsi ngewe gaye nta muntu wansuzugura gutyo ndabikubwiye n'undi munsi nyuma yo kungura urashaka noneho kugura ibyishimo byanjye ngo nkubwire telefone nifuza nzayivuganiraho nandi ntishimye ngo ndashaka heho gutembera kugira ngo nge mpostinga niyerekane nk'umukobwa wagezeyo wishimye nyamara mbabaye mbana n'umuntu nakunda gadi uzabaze rwose niba wumva yuko ibyo nyine utabimpa ukaba wumva yuko utanyubaha ukaba wumva yuko utankunda njyenyine niba ko kunkunda ababyeyi banjye babwire bagusubize byose wabahaye ariko rwose umveho ndagenda kandi nishimye gadi mukumubwira gutya yarandebye araseka cyane ati ibi ngibi bizaryoha ndabibona ndabyemeye rwose utandukanye n'abandi bakobwa benshi nahuye nabo kandi giye nkunda itandukaniro cyane ntabwo nkunda ibintu bisa na busa naramurebye n'ugushatse kuvuga iki gadi yarandebye arangije arambwira ati none se nkubeshye ntabwo umeze nk'abandi bakobwa urumva impamvu ya mbere nuko arujangaha kugira ngo tumenyane kugira ngo hagire ikintu runaka kiba mu byukuri byo cyeneye bitandukanye n'ibyo natekerezaga yuko uzabukeneye naramurebye nuko ndanjije namubwira nti kindi kandi sinzi ibyo wavuganye n'ababyeyi banje ariko ngiye burya ntabwo twabana rwose hatarashira igihe ngo mbashe kukumenya ntabwo rwose bishoboka ubu turi mu kwezi kwa mbere k'umwaka uzampa andi mezi yose asigaye hanyuma ninsanga bivamo mu kwezi kwa nyuma kuno mwaka ubwo nta kibazo tuzabana ariko kandi niba bitakunda ntabwo rwose tuzabana gadi yarasetse yarangije araseka cyane arambwira ati ariko se wa mukobwa we urabona koko ari iki cyatuma utankunda nta na kimwe ubwo kugira ngo tuzamenye nese niba udakunda gusohoka bizajya bigenda bite twarakomeje ngiye na gadi turaganira gufata umwanzuro w'uburyo nge nawe tuzamenyana birananirana maze ibyo ngibyo mbiharira papa na mama kugira ngo baze kubiganiraho bambwire icyo bakora gadi koko nabonye atunguye cyane arangije arambwira ati nuko uranshimishije kano kanya ntabwo wabyumva yahise asinya sheke ahamagara papa na mama arayibaha nuko bambwira yuko ngiye kumara iyo mezi yarasigaye y'umwaka niga kuri gadi tunamenyana cyane birambuye ababyeyi banjye na gadi banzuye yuko buri munsi nzajya mbyuka hanyuma nkajya kumufasha gukora imirimo itandukanye yo mu rugo nkakubura nkakoropa nkoza amasahani mbega nkakora isuku muri iyo nzu ari nako niga kuri uyu nguyu wari ugiye kuba umugabo wanjye ibyo numvise ntacyo bintwaye maze rwose ntangira no kugerageza kubikora uwo munsi dutashye ikintu cya mbere nahise nsaba papa ndetse na mama ni ukujya kureba Justin aho yari arwariye gusa ariko papa na mama bahise bambwira yuko gadi yamaze kumwohereza hanze nahise mbabaza nti ariko se ma ubu koko Justin aramutse akize mbere yuko mbana na gadi hari ubwo twatukibanye bahise bambwira bati mwana wa isezerano ni isezerano ntabwo twabihindura mu mutima wanjye nahise niyumvisha yuko nkwiriye gukora byose bishoboka maze nkakunda gadi kuko ibyo yari agiye gukora kuvuza musaza wanjye ku rundi ruhande ntabwo nari kubyirengagiza na gato iminsi yakurikiye nabyukaga njya kwa gadi nari naramaze kuvuga yuko nzajya gutangira kaminuza nyine ubwo ngubwo tumaze kubana naragendaga buri gitondo nkakora amasuku nkateka nkanagerageza kuganira na gadi yari umuntu uzi kwisetsa uzi no gutebya uzi no kuganira ariko rwose ntababeshye mu bijyanye n'urukundo noneho ku muntu nkanjye byari ibintu bidahura na busa gusa nakoze uko nshoboye kose hanyuma mpitamo gutangira kumukunda no kumubona nk'ukwiriye kuzabana nanjye kandi ko kurebye byatangiye gusa n'ibiza nakomezaga kwifuza kumenya amakuru ya Justin gusa ababyeyi banjye bakambwira yuko ameze neza rwose nta kibazo umunsi umwe ari mu gitondo ndimo ndajya kwa gadi naciye kuri wa musore nanone atwaye imyanda n'uwundi mu gikarito nuko ndamwegera muturuka inyuma ndamukanga yari ikanze cyane arangije ahita ahindukira naramurebye nti wowe witwa nde yahise ambwira ati nitwa Dani nahise mubwira nti Dani kumaze iminsi ntakubona usigaye ukorera he Dani yarambwiye ati nibisanzwe nuko nahinduye amasaha yo gutwara imyanda ariko nasubiye kuri aya ngaya mu gitondo
nari narishyizemo yuko kubera gutwara imyanda Dani adafite umwuka mwiza gusa nyamara kino gihe ari nabwo bwa mbere nge nawe twari twegeranye ndimo ndamureba neza natunguye cyane no kumva Dana humura nk'umuntu woze kanukanya ndetse mbona uburyo areba neza cyane mbona uburyo ari umusore bitandukanye nuko nyiri hirya najyaga mureba nahise mubaza nti none se kuki utwara imyanda yahise ambwira ati gutwara imyanda se nibituma ahantu hasa neza banifuza yuko hari hasa neza cyane hari hoteli yari iri hirya maze ngiye kumubaza niba yukoramo nyina ko kazi gusa nsanga nyine birigaragaza ndavuga nti sinakwirirwa mbimubaza nabajije Dani ibindi bitandukanye ni none se Dani kubushize duherukana wamamagaye mu izina ryanjye wabikuye hehe yarambwiye ati ku ishati wambaraga izina ryawe ryari ririho nabashije rero kubisoma igihe cyose wacaga hano ugiye ku ishuri Dani nakomeje kumureba numva mfite byinshi byo kuganira nawe ariko kandi nanone numva nta byo kuvuga mfite bihagije sinzi ikintu kuri we cyankururaga numva nkunze cyane kuba turi kumwe Dani yarambwiye ati kurimo gutekereza ibintu byinshi cyane nabyo giye kubimbwira naramurebye numva namubwira nti ndishimye cyane kuba turi kumwe ariko nsanga ntabwo ubwabyo byumvikana ndamubwira nti harya ubu hari icyo mfite cyo kuvuga Dani yahise amubwira ati okay ubwo umaze kunganga umaze no kumvugisha reka noneho ngende naramubwiye nti nkunze ukuntu ufite isuku nkunze n'ukuntu uganira ntabwo umeze uko nagutekerezaga rwose nkimara kuvuga bina ariko n'ubundi mu mutima wanjye naratekereje none se ubundi namutekerezaga nti n'ubundi ko nari nsanzwe mwishimira ahubwo ubu kumwishimira si byo bibaye byinshi Dani yaranshimiye arambwira ati ubutaha niduhura nanjye nzagukanga nkubaze n'ibibazo kuko nawe wabikoze narasetse nuko ndagira insezera Dani nawe arakomeza nanjye nkomeza njya kwa Gadi ninjiye kwa Gadi nishimye atari ukubera ibindi ahubwo ari ukubera kwitekerereza Dani no kwibuka ukuntu yamwenyuraga ukuntu ari umusore utuje mu mutima nti aho sinaba nshaka gukora bimwe byo muri filime aho umukobwa akunda umukene kandi afite umukireme ndakubana mana mfasha bino bintu rwose nibize kumbaho Gadi yahise asohoka nuko arangije aransuhuza gusa uyu munsi ambwira yuko afite gahunda ari buze kuza kujyamo yarambwiye ati nusoza byose nushake witahira iminsi yakurikiyeho Dani yongiye kubura nshaka kujya muri hoteli yari iri hafi aho nyina aho yakoraga ngo mbaze mu mukozi witwa Dani gusa nsanga nta wamumenya ni hanini numvise ariko n'ubundi impamvu mushaka ubwanjye nanjye ntayizi ubwo ariko ni nako iminsi yari ikomeje kugenda ivaho yegereza kukuba njye na Gadi twari tugiye kubana mu minsi yakurikiye papa na mama iwacu Gadi yaje kubimura maze abajyana mu ruzu rwiza cyane ubwo ariko nanjye nyine nari ndimo ndaba muri urugo ruzu yatuguriye imodoka ndetse ababyeyi banjye bari basigaye bankunda bitavugwa byasaga nkaho nari mbaye umucunguzi mu buzima bwabo ariko koko ku rundi ruhande narabyumvaga umunsi umwe rero naratashye rwose nari nkumbuye Justin nabwiye mama nti ma nimumfashe rwose nkumbuye musaza wanjye Gadi nta na kimwe atabashije nimubwira ntegere byibura njye gusura Justin cyangwa se muvugane n'abaganga byibura kuri video maze rwose mbashe kubona musaza wanjye ndamukumbuye cyane papa yahise ambwira ati nta kibazo turaza kuza kugerageza kuvugisha abaganga hanyuma baze kuza kutubwira uko twabigenza kugira ngo ubashe kuvugana ndetse no kureba musaza wawe nari nkumbuye Justin naraye rino joro ryose nasinziriye mu gitondo nasubiye kwa Gadi ntangira gukora imirimo bisanzwe nyine ari nako nge nawe tuganira gusa kuri uno munsi yari yanywe none inzoga nyinshi n'itabi byinshi mbona arimo araza anyegera bidasanzwe naribaje n'ibiki byabaye kuri uno mugabo Gadi yakuyemo umupira hejuru aza anyegera cyane ati hashize amezi angahe naramubwiye ntahari ni nkane cyangwa atanu nkora hano nakonza hano Gadi ati none se ubwo urumva umuntu atarihanganye bihagije nicyo kikurimo wumva yuko utampa naramubwiye ni Gadi Gadi rwose nyumva umva nkubwire nyumva rwose n'ubundi rwose ndu wawe ndu umukunzi wawe cyane kandi umunsi twumvikanye nugera uzambwira byose ukeneye reka igihe twihaye kigere Gadi yahise aza yarakaye cyane mbibona yuko ashaka kumfata ku ngufu ahita nanciraho agashati nari nambaye hejuru gerageje kumurwanya nkubita urushyi rwiza cyane rwo kwitama ati va Yohano uba wigira ibiki igihe wahereye wumva ari iki kuri we gitandukanye n'abandi bakobwa nyiri gutabaza no kuvuza induru telefoni ya Gadi yahise isona
ahita arebamo yahise anyibagirwa maze yitaba uno mukobwa kuri telefone nubwo ntumvise byose bavuganaga ariko numvise uno mukobwa abwira Gadi uko aparitse hanze nuko Gadi ahita abwira umwana wamukoreraga kujya gufungura ahita abwira kumuvira mu nzu nkazagaruka ku munsi w'ejo naramubwiye nti niyo wanyica sinzagaruka hano na rimwe Gadi arambwira tuzagaruka byanze bikunze kuko amafaranga nahaye wanyu ni menshi narababaye cyane numva mfite agahinda n'intimba ndetse byose numva nabireka ariko iyo natekerezaga musaza wanjye naravugaga nti reka nkomeze mbone imbaraga zo kubikora nari mfite ubwoba n'amarira mu maso menshi cyane mbafashe isakoshi yanjye nuko ndangije ndasohoka niruka bwari bunamaze kwira mu gusohoka muri kino gipangu hirya hari imodoka irimo iraka nagerageje kuzamura amaboko kugira ngo iyo modoka intabare cyangwa se nayo niba hari n'abantu bayirimo sinzi impamvu nari ndimo ntabaza nagiye kubona mbona iyo modoka irazimye nuko hashize akanya gato yamba mbonye Dani wanjye wa musore utwara imyanda ntabwo nzi uko byagenze nahise mwegera ndarira cyane ibikomeye nti Dani uvuye he yarambwiye ati ahubwo we ni amahoro yaramobeye akomeza mfashe mu mugongo nanjye ndakomeza ndarira bikomeye mfite n'ubwoba bwinshi nsanga umaze kurekera Dani yambajije icyo nabaye maze mubwira byose kuva ku cyambere kugeza uyu munsi yarumiwe bigaragara ariko arambwira ati Gael ugira inama ndamubwira nti yego rwose Dani yarambwiye ati ukeneye kumenya ukuri kose kuko nkurikije ibyo umbwiye yaba ababyeyi bawe yaba na Gadi urumva ntawo kwizerwa muri abo bantu bombi nta muntu rwose wari wo kwizerwa genda ubwira ababyeyi bawe muganire byose neza mu buryo burambuye banagusobanurire neza ibijyanye na musaza wawe nakomeje mbwira Dani nti rwose nkumbuye jiste mu bintu byose birimo birambaho nicyo cyonyine kirimo kirambabaza Dani yarambwiye ati ese urabizi neza yuko musaza wawe arwaye ko wambwiye yuko utigeze umubona nahise mbwira Dani nti jiste aramutse atarwaye n'inshuti yanjye yaba yarabimbwiye rwose kuko yarwariye kwishura aho yigaga kaminuza yahise rero ajyanwa hanze ataranagera mu rugo Dani yarabyumvise ahita akuramo umupira yarifubitse kuko nyine njye nari nambaye agashati nako Gadi yari yakanciriyeho nuko arangije mu n'umupira arantamerekeza njyewe nawe tugenda n'amaguru Dani nakomeje kumureba cyane ati ndishimye yuko nta kintu akugize ariko ndababaye cyane yuko ntari impari kugira ngo mbashe kugutabara narasetse ndamubwira nti Dani wikwishinja ntabwo waruhari kandi nta nubwo waruzi ibibazo byose mfite twakomeje kuganira Dani akomeza ambwira uburyo yarabizi yuko ngiye kubana n'uriya muherwe ariko kandi ko atarazi yuko ari umuntu w'umukire cyane atari gutuma ngiye n'uriya mugabo tubana nanze kumubaza byinshi kuko nari mfite ibindi bibazo byinshi muri njyewe na Dani dukomeza twiganira ibisanzwe Dani yanyijeje yuko agiye gukora ibishoboka byose akamfasha muri bino bibazo kandi ko ngomba gukomera yuko bizakunda nyine wongeye kunyumvisha yuko kuko niba musanze wanjye rwaye kandi Gadi akaba yaratanze buri kimwe cyose kugira ngo ababyeyi banjye bagere aho bari bageze ngomba kwishyiramo imbaraga zikomeye ubwo nyitaha nasanze ababyeyi banjye bicaye mu ntebe nuko papa ati harya washakaga kuvugana na Justin ni yego rwose papa yahise ambwira ati rero Justin yaryamye ntabwo nyine arimo kubasha kuvuga nk'uko ubizi ariko twabwiye muganga tukohereza amafoto ye nyine hano mu bitaro ngwino yarebe nahise nihuta mfata telefone ndeba koko mbona Justin ari mu byuma kwa muganga ndakomeza ndayareba kuyareka birananira maze papa na mama bahita bajya kwiryamira nahise nibuka ijambo Dani yambwiye ngo ntacyo kwizera gihari na kimwe mpita mfata ino telefone mfata nimero zohereje no mafoto nsanga nizo mu gihugu cyo hanze naravuze nti ahanga ntacyo kumisha gihari ariko reka mpfe kuzifata nta kindi nakora nahise njya kuryama numva muri njye byibura mpfuye gutuza ariko kandi nanone nongera kwishyiramo imbaraga nyinshi zo gusubira kwa Gadi kuko nari namaze kubona uko musaza wanjye ameze yataba musaza wanjye Gadi ahubwo nari no kumurega uyu munsi wakurikiye ubwo nyine nari maze kugera kwa Gadi ngiye gutangira akazi nasanze Gadi ari mu cyumba ari kuvugira kuri telefone n'umuntu ntazi Gadi ati ariko njyewe rero narababwiye nababwiye yuko ari byo bizakora byonyine kandi uyu mwana wanyu akeneye kumva yuko atari umutako twari twafashe umwaka wose kuko twumvaga yuko muri icyo gihe cyose nzaba narabashije kuryamana nawe ariko byaranze akeneye kumva yuko akora mu nzu y'umugabo n'ubundi bizarangira umurongo ye kuki yakomeza kwirya gutya arumva bino bizaguma bitya
Akomeza agira ati ikindi kandi amafaranga yanjye mufite ni menshi wowe rusimbi wakininye urabizi yuko ari rwo rwatumye abana bawe imbagira ngo mbashe kugufasha kwishyura byari koroha rero iyo kano gakobwa kaba kazi ubwenge nakagorye byahatari ntabwo kazi gushimisha umugabo habi na gato uzi yuko nijoro byansabye yuko nibwirira Sara kugira ngo azi hano hariwe twishimana natunguye no kumva wavuganaga na Gada ari papa barimo barasa n'abapanga noneho kungurisha papa wanje asa n'uwemeye yuko ibyo byose bishobora kumbaho narababaye cyane numva ntayo umutwe mbura n'icyo gukora na kimwe aka kanya nagiye kubona mbona umukobwa wambaye uko yavutse icyo gihe nyine Gada ari kuvugana na papa aturutse mu kindi cyumba ino nzu nyine yari nini cyane uno mukobwa yaje ari marye inkeri yari yambaye uko yavutse yaranafite ikirahure cya wine mu kindi kiganza narikanze nshaka gufunga amaso maze uyu mukobwa aransika cyane ahitamagara Gadi ati ga aka gakobwa kandeba kakikanga wowe ni kakubona bizagenda gute haha ni wowe Gael naramubwiye nti yego uno mukobwa yarambwiye ati oh njyewe nitwa Sara ndumva tuzajya dusangira umugabo wawe ariko twanabikora none ahangaho bishatse abagabo basigaye babikunda cyane nari mfite ikintu nibuka neza ariko ndibuka yuko kikubise hasi ndangije umutima wanje numva mujinyu uranyishe numva neza muzi cyo gukora ariko mumeza guseka nubwo byose byagaragaraga yuko ari ukubyigira Sarayisa zayicana muri salon nkajya nibaza niba yibuka yuko yambaye ubusa gusa nsanga nta mpamvu yabyo nahise nkora ibyo nagombaga gukora byose gusa mu mutima niyo wari kunyica ntabwo rwose nari buzabane na Gadi byari bimaze kurangira nari maze gufata uwo mwanzuro nari ndimo ndavuga ni musaza wanjye mu kwezi kwa 12 n'abatarakira sinzi ukundi tuzabigenza ariko aho kugira ngo mbane na Gadi rwose napfa bikarangira naje gusoza nuko ndangije nyine mpita nerekeza mu nzira yo kunyura nari navuganye na Dani uko uno munsi tuzahura maze tukaganira nahise ngenda njya guhura na Dani twari twavuze yuko uyu munsi turi buze kuza guhura naragiye maze n'ubundi musanga hafi na cyakiraro hahandi yabaga yagiye kumena imyanda naragenda mwegera maze mubwira ibyabaye ahita zarampobera arambwira ati Gael humura byose bizagenda neza mfite icyo kizere sinza aho ndi kugikura ariko ndabyumva yuko bizagenda neza nari ndi kuvuga yuko ngiye kwiyahura cyangwa se guhunga nkava mu gihugu nahise mbwira Dani nti ni gute ababyeyi banjye bashobora kungurisha umuntu umeze kuriya bamuzi neza kindi kandi ababyeyi banjye numvise yuko bakinye ibintu by'urusimbi n'amafaranga yose Gada ari kubafasha kuyatanga ngewe nabaye nk'igicuruzwa nabwiye Dani nti Dani ntakubeshye ndumva nakwiyahura cyangwa se nkahunga nkava mu gihugu Dani ati nubwo mvuye ahemukiwe n'abagukunda ariko humura haracyara abandi bantu bagukunda kandi byuzuye nabajije Dani icyo ashatse kuvuga maze arambwira ati kumbona hano buri munsi naje kumena imyanda nkabikora imyaka irenze ibiri utekereza yuko ari uko nabaga nabuze icyo nkora yarakomeje ati ingarani ntabwo uzaho ubusanzwe ziva buri gihe ncano kugira ngo nkurebe kuva n'igihe wigaga Gael nabaga ndi hano kugira ngo mbashe kukureba ntabwo nkubwiye ko ngukunda ngo ngutesha umutwe kuko ndabyumva ntabwo rohewe na busa ahubwo ndashaka kukubwira yuko abantu bagukunda nyabyo badashaka kugurisha ubuzima bwawe barahari narize nyumva no magambo avuye mu musore mwiza nk'uyu nuka barambwiye ati none se kwambwiye ko wafashe namba za Justin cyangwa se z'umuganga uri kumurwaza wari se tukazihamagara natwe bakatubwira uko ameze nabajije Dani nti none se turahamagara Justin turi hano mu muhanda uyu muhanda Dani yarambwiye ati oya turajya muri office yanjye narasetse ndamwenyura mu mutima ni disi Dani arasetsa cyane ni gute se umusore w'umukene nkawe ambwira yuko afite office kandi akabikora akomeje nahise mbwira Dani nti ngukunda nanjye ukuri nta mpamvu rwose ya office reka twicare hariya munsi y'ikiraro haratuje umuganga n'ubundi nta gihe kinini turi buze kuza kuvugana aratubwira uko jista ameze Dani yahise anyegera mbona sa n'uwikanze cyane mu maso arambwira ati uravuze ngo urankunda naramubwiye nti cyane rwose ndagukunda Dani ntabwo wakumva uburyo buri munsi nahoraga nifuza kukuvugisha ntaramenya izina ryawe ntabwo uzi uburyo ubwo wampamagaraga ukampamagara mu izina ryanjye niriwe nimwenyuza ku izina ryanjye urizi
none ukuntu uba witurije uburyo watumye nkwisangamo ni kamera yawe nziza yiyongera ku miterere yawe bikaba ibindi bindi ndagukunda cyane rwose niba utabiza ubimenye Danice yongera arambobera maze arambwira ati harya twari turi kuvuga kuki twese twarisetse nuko Dani ati nakubwiraga yuko mfite office ugaseka ariko ndayifite rwose niho tugiye ni naho uri buze kuza kuvuganira na muganga uri kwita kuri Justin naramurebye nti okay nta kibazo reka tugende umutima nari ndimo ndibwira nti buriya wasanga ari kumwe abantu baba barakoze neza ahantu bikarangira babahaye tu office sinzi ariko naravuze nti reka nkwizere nta kibazo twaragiye twinjira muri ya hoteli nuko abantu bose nkajya mbona bamwubashye byari ibintu byihariye nawe yabacaga waseka cyane mbona rwose baziranye tugiye kwinjira mu nzu muri hoteli umuntu umwe mu bari bambaye imyenda y'abakora muri no hoteli yayisaza ahita abwira Dani ati boss sorry gato ariko nashakaga kubavugisha Dani yahise ahindukira ati mbwira nta kibazo mbwira nta kibazo Uno musore yahise abwira Dani ati hari umuntu wabuze aho aparika sinzi niba hari uko mwabigenza nka kwa kundi ejo mwabigenje maze imodoka yanyu tukayishyira hanze kuko ni umukiriya Dani yahise avuga ati oya nta kibazo imodoka yanjye n'ubundi ntiyakaba irimo hariya nibagiwe imodoka yanjye n'ubundi sinakaba inayiparitse hariya reka nyisohore umukiriya abone aho guparika nta kibazo njyewe ntababeshye nari ndi mu nzozi numvaga nkeneye kwikubita nkakanguka kuko nari ndi mu ndota Dani yahise ansoma kwitama aranyongorera ati n'ubundi se ko wamaze kuba uwanjye ndagusomye reka njye kuvana imodoka mu nzira ndaje Dani yahise agenda afungura umuryango w'imodoka nziza cyane y'umukara ayisohora yijyana hanze nibajije ahantu nigeze kubona ino modoka nibuka yuko ubwo natabazaga cyagiye banciraho agashati ari no modoka nari ndimo ntabaza kandi ko nyuma y'iminota mike cyane nagiye kubona nkabona Dani angezeho Nahise nibuka umunsi wa mbere tujya kwa gadi ko hari umuntu nawe ubonye umeze nka Dani neza ndi kumurebera inyuma nkabona yinjiye muri no modoka hashize akanya gato ya Dani amaze nyine gusohora imodoka itaze twita tuzamuka mu nyubako tugenda ari manseka ati ko utavuga n'akantu nakamwe ni amahoro nabwiye Dani nti none se ndimo ndarota ndi mu nzozi Dani ni gute se waba Dani yahise ambwira ati Gael kugukunda cyane ukiri umunyeshuri nkaza kubikubwira wari bukeke yuko ngamije imico mibi kuko wenda bantu bavuga ko ndi umukire kandi kukurebera mu modoka buri munsi ntabwo byatumaga nkuvugisha nari maze kubihaga ikindi kandi nkunda isuku nasabye yuko imyanda y'akazu k'abazamu ari njye uzajya uyisohora nkanajya no kwimena mu ngarani yo hanze kugira ngo mbashe kukureba ikindi kandi ntabwo ukuntu twari tubanye nari kuza ngo nihuruze nkubwire ngo urabona rero iriya hoteli ni yanjye numvaga bitaba bisobanutse na busa kandi wanashoboraga kunyanga uvuga yuko wenda nje kukwiyemeraho kugira ngo mbashe kugutereta niyo mpamvu rwose yatumye mbikora nta yindi byarandenze ntababeshye kandi koko nahise nibuka yuko ino hoteli yitwa Dani Hotel nawe nibuka yuko yitwa Dani numva birumvikana cyane tumaze kugera hano muri office ya Dani Dani yisaza ahita amagara za nimero za zindi nyine z'umuntu urimo kurwaza Justin maze aka kanya umuntu akitaba natunguye no kumva ari ijwi rya Justin uyu muntu yahise abwira Dani ati nyiri telefoni ntawe uhari ndaza kuza kumubwira yuko mwamubuze uno muntu yahise akupa nahise nza ndi kwihuta ni Dani uwo nguwo ni Justin ndabyumvise Dani yarikanze agira ngo ndarwaye kubera ibintu byari bimaze kumbaho byose ari byinshi byihuriranye Dani atangira no kunganiriza ambwira yuko rwose ibintu byose biri bugende neza ko ntagomba guhangayika no guta umutwe narugenda amubwira nti Dani ndi muzima namwiyumviye ongera umuhamagare yarongiye ahamagara video call kuko mbona ni Justin hita nsakuza ni Justin wakize musaza wanjye namubonye ari mu ruganda arimo kubitanya ibyuma afite imbaraga birenze igihe cyose nigeze kumubona narikanze cyane indarira Justin uri muzima ntabwo urwaye Justin ari mu rusaku rwinshi nawe akinkubita amaso yahise asohoka yihuta ati Gael warakize uri muzima aho ngaho uri ntabwo ari kwa muganga mperuka kubona amafoto yawe uri mu bitaro urembye umeze nabi cyane ababyeyi bari bambwiye uko ngomba kuza nkakora nkaboherereza amafaranga kugira ngo ubashe kubagwa maze iminsi mboherereza amafaranga yo kwivuza kwawe warakize
nahise nikanga nibaza ibyabaye kuri Juste ahitamo amafoto yanjye ndyamye bisa neza nuko nawe yabayampa yaryamye. Dani niwe wamfashije kubyumva ko hari imiti isinziriza ibaho aho bashobora kugusinziriza bakagukora ibyo bashatse byose. Nanjye baramfotoye nabwiye byose Juste arababara ararakara cyane yibaza ukuntu umuntu wamubyaye abantu bamubyaye bashobora gupanga ibintu nk'ibyo ngibyo kubera gukunda amafaranga. Nahise mbwira Juste ko nanumvise ibintu by'urusimbi rw'ababyeyi bacu. Ararakara biramubabaza arambwira ati kimbabaje n'uburyo bakinishije umutima wanjye bari bazi urukundo ngukunda bumva yuko ari cyo cyonyine kizatuma njye hanze kubakorera. Ubwo kano kanya undi muntu ukorana na Juste yahise yinjira asanganye na Juste turimo turavugana kuri telefone. Ahita avuga byose avuga yuko ari ababyeyi bacu bamuhamagaye maze bakamwinjiza muri iyo misiyo bakamuha amafaranga. Bamubwiye yuko agomba guha Juste imiti isinziriza maze akamushyiraho ibyuma bisa nk'ibyo kwa muganga akatwoherereza amafoto kugira ngo baze kuza kuyanyereka. Bino byose ni nshuti ya Juste yarabivuze twese turikanga ariko kandi turababara. Ibintu byari bimaze kuba muri aka kanya ntababeshye numvaga ngiye guturika umutima neza neza byari birangiye. Gusa ariko umutima wanjye narishimye ko byibura musaza wanjye akiri muzima kandi ko rwa gadi ruvuye mu buzima bwanjye. Dani yaranyegereye arangije ati mukunzi mbwira icyo ushaka cyose nicyo turi buze kuza gukora. Ubwo Juste nawe yararaho turavugana tumara nk'andi masaha nk'ane turimo gutekereza icyo twakora. Byaje kurangira twanzuye yuko tugiye kujya mu kindi gihugu aho Juste yarari maze tukajya kumureba kandi tukabikora ntabwiye ababyeyi banjye na gato. Ni na gutyo byagenze nagiye mu rugo nkomeza kwigira kana keza rwose ariko singe warose bucya. Daniel yamaze gukatisha amatike y'indege njyewe nayo tuhita tugenda tujya kureba musaza wanjye hanze. Tumaze kugerayo njyewe na Dani ubuzima bwacu bwabaye bwiza cyane. Hashize iminsi njya kubona mbona amatangazo atangiye gucicikana yuko ngo naburi wirengero. Juste yarambwiye ati bihorere nabo babanze bumva uko bimera kuko birababaje ni gute abantu bashobora gukina n'abana babo bagakina n'amarangamutima muri buno buryo bakatugurisha kubahirwe muri ubu buryo koko. Juste atubwira uburyo bamuvanye ku ishuri kubagaho bamubwira yuko bamuboneye akazi kandi koko byari byo. Bamubwiye ko kuko yari umwana w'umuhanga mu ishuri bamuboneye akazi kandi ko agomba kujya kugakora kubera ko ngo mushiki we ari we ngingo ndwaye cyane kandi ndembye. Byakomeje kumbabaza no kundakaza gusa ndavugana nta kindi. Njyewe na Dani twakomeje kubaho ubuzima bwiza cyane. Dani akajya nyine abyuka abaza uko business ya hoteli ye birimo biragenda bakamuha ibyo arakeneye kumenya byose. Hashize igihe njyewe na Dani tubana na musaza wanjye inshuti twari tumaze kunguka nkeya hano twaje gupanga ubukwe turabwikorana. Mu makuru twaje kumenyaho mu gihugu nuko gadi nyuma yuko ngiye yarakaye maze agahita arega ababyeyi banjye. Ino dosiye yabo yaje kwinjirwamo n'inzego zibishinzwe maze biza kurangira gadi bimenyekanye yuko yajyaga aryamana n'abana batanujuje imyaka kandi ko papa wanjye yari umwambuzi ko yakinaga urusimbi n'ibindi byinshi. Gadi yaje gufungwa, papa wanjye nawe aza gufungwa ndetse nakatirwa imyaka ibiri mu gihe mama w'ubuzima bwe bwari bwarangiritse bikomeye kubera kubura kwabaho nyine. Nyuma y'igihe kingana nk'umwaka tuba hanze, Dani yaje kuza aratwicaza atubwire ko dukwiriye kwishakamo imbabazi maze tukababarira ababyeyi bacu tukajya kubasura tukanabereka yuko tukiri bazima. Twagiye kubasura nuko mama arapfukama dusaba imbabazi atubwire yuko byose babikoreshejwe nira hano kwifuza ubuzima bwiza nyamara urukundo rw'abana babo ari rwo bari bushyira imbere. Twakomeje kujya dusura papa nawe yishimira cyane kutubona tukiri bazima. Ubwo yafungurwaga rero nibwo bana banjye mubona no mafoto twarongeye dukora ubukwe noneho imiryango yose iraterana njyewe na Dani twongera guhuza imiryango. Rero no mafoto murimo murabona aya ngaya turi hanze y'igihugu nayo ubwo bukwe bwanjye ndetse na papa wanyu mbere. Aya ngaya rero nayo ubukwe bwanjye na papa wanyu nyuma twaramaze kugaruka inaha mu gihugu. Abana nyimara kubabwira ino nkuru barishimye barambwira sima kuki utari waratubwiye ibyo byose. Ndabwira nti ikintu cyose kigira igihe cyacyo kino cyari cyo gihe cyo kubabwira ino nkuru yacu. Umwana wanjye nari maze iminsi nshakiye akazi isa nserereza arambwira ati ma ubwo boss wanjye nushaka kumungurishaho. Narasitse ndamubwira nti ntabwo nabigukora njyewe ndagukunda cyane kandi n'ababyeyi bose mu by'ukuri nicyo kintu bakabaye bashyira imbere
tugeze ku musozo w'inkuru yacu ya none, inkuru ifite amasomo atandukanye y'ubuzima. Aho isomo rya mbere y'uburyo k'umuntu umubonye ntugahita ufata umwanzuro, kuko birashoboka yuko nk'uyu nguyu Gael yari gutekereza yuko Dani ari umuhungu w'umukene cyane biraho, kandi yuko wenda nta n'ikintu na kimwe azigeza akamuca amazi akanamusuzugura. Nyamara ari umusore wamukunze imyaka myinshi. Ababyeyi nabo bafite isomo ry'uko buri gihe umwana yashyingiwe mu bakire sibwo ahora yishimye. Hari n'igihe umuntu ashyingirwa ahantu rwose utakwishimira cyangwa utanatekereza, ariko nyamara aribwo umutima w'unyuzwe kandi aribwo umwana yishimye. Hanyuma kandi umuntu wese ukora ibintu bibi n'umuntu uhemuka, byanze bikunze birangira ukuri gutsinze igihe cyose byatwara. Wakoze cyane gufata uyu mwanya wose warangiza ukamana natwe mu nkuru yacu y'urukundo ya none. Turacyari kumwe no mu zindi nkuru zitandukanye z'urukundo nk'ibisanzwe, ukaba wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine.